mu guteka uyu muceri turakenera imiteja, karoti, igitunguru gitukura ndetse na tungurusumu. Hano wongeramo na tangawizi mu gihe ukunda, wongeramo agasenda mu gihe ugakunda, wongeramo black pepper cyangwa se ibindi birungo by'umuceri. Hanyuma rero urafata isafuriya, isafuriya uyishyire ku ziko ibanze yumuke. Nimara kumoka ushyiremo amavuta make ari buze guhisha bya birungo tugiye gushyira muri wa muceri. Uyu ni umuceri nkubwira ko uburyoshye, ubusa neza, ubuhumura, uburyo n'uri havuga ati umuceri urimo imboga ntabwo nzongera kubura, ntabwo nzongera kurya umuceri usumweru gusa, nzanshyiramo izi mboga. Ubonye ko ni ibintu byoroshye kubibona. Igitunguru rero turagishyiramo amavuta namara gushya, hanyuma twongeremo n'umunyu. Bitewe n'umunyu urya uko ungana cyangwa se n'umuceri uko wateguye uko ungana, hano biraterwa n'amahitamo yawe. Ushobora no kuba utarya umunyu ntuwushyiremo sava. Hanyuma rero nitumara gushyiramo umunyu dutegereza akanya gato ku gitunguru cyacu gifata amavuta kugira ngo tuze gushyiramo n'izindi mboga cyangwa se ibindi birungo. Koresha akamamiyo ugende uvanga cya gitunguru gikwirwe kijye mu mavuta neza, ndetse ubone ko kiri hafi gushya. Gusa wirinda ko gishya cyane. Ubonye kiri hafi gushya, ukurikizaho ushyiramo bwa bwoko bw'imboga bundi harimo imiteja. Imiteja niyo ubanza gushyiramo kuko ikomeye kuruta ziriya karoti. Turashyiramo rero imiteja, bisaba ko ya miteja wagiye uyikatamo duto duto. Uyikatamo duto duto kugira ngo ibigaragara neza muri wa muceri, ukase binini hari ukuntu biba bitagaragara neza, gusa nabyo bishaka wabikata. Igikoni ubundi nta formule. Ushobora kuba ukunda imiteja minini mu muceri akaba ari ukata ari minini, ariko ukunda dutoya ubona tugaragara neza mu muceri. Na karoti rero ugenda uzikatamo duto duto nk'uko wabonye nagiye nzikata ku buryo bw'udukibe. Hanyuma ya miteja tumaze kuvanga ntabwo dutegereza kwishya, iraza guhira rimwe n'umuceri. Murabizi ko tugiye gushyiramo umuceri mubisi. Turategereza akanya gato imiteja imaze kwivanga na cya gitunguru, mbese imaze gukubitwa n'umwuka, ariko ntabwo ihiye ku buryo wahita uyirya. Ahangaha rero iyo bigeze ahangaha umaze kubona ko ya miteja yakubiswe n'ubushyuhe cyangwa se n'aya mavuta, turongeramo ubundi bwoko bw'imboga. Ubundi bwoko bw'imboga turi gukoresha uyu munsi ni karoti. Karoti rero zikaba ni nziza ku buzima, ni imboga nziza kandi ni imboga ushobora kubona ahantu hose. Ntuzagere umuceri w'umweru kandi wabasha kubona karoti mu gihe ukunda umuceri urimo amabara, mu gihe ukunda umuceri urimo imboga. Karoti nazo ni nziza cyane mu kurinda amaso, mu kongera ubudahangarwa. Murabizi ko imboga ziturinda uburwayi. Karoti rero ujye uzizirikana mu mafunguro yawe ya buri munsi. Yego, igihe ni igihe cyiza cyo kugira ngo za karoti tuzishyiremo. Nakubwiye ko ushobora gukoreshamo n'ubundi bwoko bw'imboga. Uru ni urugero nkoze. Ushobora mwabonye ko umuceri washyiramo intoryi, mwabonye ko umuceri ushobora gushyiramo n'ubundi bwoko bw'imboga ushaka kugira ngo uze gukora isafuriya imwe. Hanyuma rero dutegereje akanya kugira ngo ya miteja yacu tubone ko itangiye guhindura ibara, turongeramo za karoti. Yego, twongeremo za karoti. Yehe. Hanyuma nitumara kuzishyiramo ndetse twashyizemo na za tungurusumu turavanga. Ahangaha iyo umaze kubishyiramo uhita wumva ko ibirungo bihumuye neza cyane, kubera ka gatungurusumu k'agatunguru ibirungo biba bihumuye neza cyane. Gusa ushobora kongeramo n'ibindi birungo ukunda nka poivro, nka tangawizi, nka black pepper n'ibindi birungo ushobora kuba washyira mu muceri mu gihe ukunda kubishyiramo. Ntabwo biba bibujijwe, gusa nagira ngo mbereke akangaka k'imboga ushobora gukoresha mu gihe ushaka umuceri uri w'amabara, umuceri urimo imboga. Urategereza akanya gato kugira ngo rero za karoti zivangane ya miteja n'igitunguru. Urabona ko nta na kimwe wabasha gutandukanya, byose byivanze, ni amabara mbese atandukanye nk'uko ubibona. Turi kubona ko dufitemo amabara atandukanye se. Ahangaha rero turakurikizaho gushyiramo umunyu. Harya ntabwo umunyu twawushyizemo. Turashyiramo umunyu. Yego, nitumara gushyiramo umunyu rero dukomeze tuvange. Yego, hashira akanya gato rwose ubona ko za mboga zitangiye kwibyarira amazi makeya, kuko zizo ntabwo zigira amazi cyane. Twari utuzi dukeya twivanje na ya mavuta tukavanga. Komeza ukavanga, hashira akanya ubonye ko za mboga zakubiswe n'ubushyuhe zihinduye ibara, ariko ntabwo ari cyane.
kandi nanone urabona ko zitakiri imbisi zitagifite ubusi bisi nk'uko twazishyizemo zimeze. Aha rero utegereza akanya gato kandi ugacana ku muriro mukeye. Bigusaba gucana ku muriro muke kugira ngo za mboga zidashirira, kugira ngo ya safurita atagushirira, hanyuma ufata umuceri uronge neza wawutoye, hanyuma wongere muri za mboga. Ni umuceri mubisi. Hano tugiye gukoresha umuceri mubisi. Ugiye gukoresha umuceri wahiye bisaba ko za mboga ziha akanya nazo zikabanza zigashya, ukabona kuvangamo wa muceri uhiye. Ibi rero byo birihuta kuko ntibigusaba guteka umuceri ku ruhande, umuceri utekera rimwe n'izi mboga. Tumaze gushyiramo wa muceri twatoye neza, twaronze, turongeramo amazi. Ni amazi aza gukurikiraho kugira ngo aze kwisha wa muceri. Ariko mbere yo gushyiramo amazi, urabanza ukavanga za mboga na wa muceri akanya gato kugira ngo utaza gusanga uruhande rumwe zitarimo cyangwa se ugasanga umuceri ntuhiye neza. Bigusaba gukoresha akamamiyo ukavanga wa muceri na za mboga umwanya muto kugira ngo nabwo udashirira kandi utarashya. Hanyuma rero tuze kongeramo amazi aza guhisha umuceri. Igipimo cy'amazi urakoresha igipimo usanzwe ukoresha. Niba ari ibikombe bibiri mu nusu y'umuceri nuko nkuko, niba ari ibikombe bitatu mu nusu y'umuceri biraterwa n'ubwoko bw'umuceri, biterwa nanone n'uko usanzwe upima ayo mazi. Biba byiza rero iyo amazi wabanje kuyateka ku ruhande kuko nakubwiye ko uyu muceri urimo imboga kugira ngo wirinde ko ushirira umuriro muke, ariko noneho ugashyiramo n'amazi yahiye. Urumva tugiye gufata umwanya tugashyiramo amazi mabisi, umuceri ushobora gushirira utarashya. Turashyiramo amazi twatetse ku ruhande yamaze kubira ahiye. Tuvangemo gake twirinde kongera gukozamo ikimamiyo. Aha ngaha iyo umaze kuvanga ukabona wa muceri wivanze n'imboga ukuramo ikimamiyo ugapfundikira umuriro muke rero. Umuriro muke niwo uri buze guhisha uyu muceri kuko ushyizemo umuriro mwinshi umuceri wahita ukama utarashya. Ugasanga urashiririye utarashya. Hano rero ku muriro muke urabona ko biri kubira. Komeze dupfundikire ugende ucunga ko amazi akamamo umuceri ugashya neza ukumuka. Hano amazi yakamye nkuko mubibona yakamye. Sinzi niba no ku jiso bibagaragarira ko umuceri wacu wamaze gushya. Simubona ko umuceri wacu umeze neza. Turakurikizaho rero kuza kuwarura dutegurire abadutumye cyangwa se natwe twitegurire. Karibu komeza.